Murakoze kuri uyu mwanya muduhaye. Nagira ngo ntangire nshimira nyakubahwa Madam First Lady, twishimire byimazeyo ku mbaraga n'ubwitange mwagize mu gushinga no gukomeza Unity Club mu bihe byari bikomeye bya nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Uyu munsi twahurije hamwe kugira ngo tuganire ku nsanganyamatsiko y'uno munsi ariyo ndi umunyarwanda, igitekerezo ngenga cyo kubaho kwacu. Iki kiganiro turagihabwa na Madame Domitira Mukantaganzwa, akaba ariwe perezida w'urukiko rw'ikirenga Repubulika y'u Rwanda, na Bwana Olivier Nduhungirehe, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane. So nahera kuri Madame Domitira mbabajije hamwe muri umunyamuryango umaze igihe kinini muri Unity Club, mwatubwira nk'amavu n'amavuko ya Unity Club yutekereje ko yatangiye muri 1996, igihe ni iki gitekerezo cyari inyuma yo kwitangiza, ni gute mwahisemo? Nk'ubu batweretse ibikorwa byinshi bakoze no mwaka, ariko iyo usubije amaso inyuma ukareba u Rwanda rwo mu 1996, ni u Rwanda ibintu byose byari urgent. Ni gute mwahisemo, ni gute Unity Club yaje, kandi ni gute yagiye hitamo icyo kwibandwaho cyane? Urakoze. Simpera 1996, reka mpere 1994. U Rwanda Unity Club yavukiyemo ni u Rwanda rwari rwasenyutse, ni u Rwanda rwari rwasenyutse ari mu bintu, ari mu bantu. Ni u Rwanda mu by'ukuri rutari rufite ishusho, ni u Rwanda rwari rukeneye byose, ariko nta n'igisubizo gihari uretse ubushake ndetse no gushaka ibisubizo. Ni ukuvuga ngo ibintu byari bihari ni bibiri: ni ubushake bwo kugira icyo ukora no gutekereza. Icyo gihe abantu baratekerezaga cyane, nkaba ntekereza ko ari muri urwo rwego nyakubahwa First Lady ibyongeye kuvuga. Icyo gihe ntabwo nari umunyamuryango, nta nubwo ndi no mu ba mbere bayitekereje, ariko muri 1994 narakoraga muri leta, kandi nari mfite abavandimwe n'inshuti numva bari mu batangiye Unity Club. Icyari gihari rero ni icyo, hari ubushake bwo kugira icyo umuntu akora kugira ngo u Rwanda rwongere rube u Rwanda, kugira ngo abanyarwanda bongere begerane, bongere baba abantu badahungabanye, baba abantu buzuye. Ni muri urwo rwego nyakubahwa First Lady niko ntekereza yatekereje nawe ko hagira igikorwa. Bikaba byaratekerejwe cyane cyane iyo tuvuga u Rwanda rwo muri 1994, ndagira ngo mvuge umwihariko wa leadership y'icyo gihe. Ubuyobozi bw'u Rwanda icyo gihe yari guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda, yari igizwe n'abantu, ubwo ni ba nyakubahwa ba minisitiri b'icyo gihe, baturutse mu mitwe ya politiki itandukanye no mu muryango wa RPF Inkotanyi. Iyo mitwe ya politiki akenshi byabaga ari nk'ibice by'amashyaka yari ariho mu gihugu, twavugaga ko bitagize uruhare muri Jenoside. Abo bantu nubwo bari baragize uruhare mu kurwanya leta y'igitugu ya MRND yari iyobowe na Habyarimana, ntabwo imyemerere cyangwa imibonere y'icyerekezo igihugu cyagombaga kujyamo yari imwe. Abantu bigaragara ko barebaga mu byerekezo bitandukanye, ndetse twibuka bavuga bati inama iraba, nyuma y'inama ugasanga bo mu ishyaka iriniri barateranye bagiye gukora ibivuguruza umurongo kabineti yafashe. Ibyo byagiye bibaho. Abandi ugasanga bari muri leta ariko icyarimwe bashaka no kuyirwanya. Nyakubahwa First Lady mu gushinga Unity Club
birumvikana yahereye ku badamu, abari muri guverinoma n'abashakanye n'abagabo bari muri guverinoma. Abadamu turabizi iki gihugu ukurusha umugore abakurusha urugo. Abadamu ni umutima w'urugo, abadamu ni umutima w'igihugu, ariko by'umwihariko nibwira ko umuntu washakanye n'umuyobozi niwe mujyanama we wa mbere, niwe umenya ibyo yiriwemo, niwe aganiriza ibyo challenges yahuye nazo. Nkaba numva gushinga umuryango Unity Club ukaba ari umuryango ugizwe n'abadamu bari mu buyobozi muri cabinet, ukagirwa n'abadamu bashakanye n'abagabo bari muri cabinet, rwari urubuga rwiza rwo kugira ngo abayobora igihugu bashobore guhuza imyumvire, bashobore guhuza kureba mu buryo bumwe mu cyerekezo u Rwanda ruganamo. Unity Club rero icyo navuga uko yatangiye, birumvikana ko bitari byoroshye, byabaye ngombwa ko nabo, ngo ndavuga b'abadamu, babanza nabo ubwabo guhuza. Kugira ngo bahuze, igikorwa cya mbere cyabaye icyo gusurana mu miryango, kugira ngo abantu bamenyane, abantu barebe ko bagabanya urwikekwe rwari ruhari, barebe uko bagabanya kwishishanya kwari guhari, barebe ko bahuza imitekerereze no kugira icyo bapfundika bose hamwe nk'itsinda. Icyo rero ni igikorwa nyamukuru cyo kwita ku banyamuryango. Umuryango Unity Club washyiriweho, ariko atari abanyamuryango bose, birumvikana ko ari leadership y'iki gihugu. Ikindi gikorwa navuga cyari muri priorite, nyakubahwa First Lady icyo gihe nakoraga muri Minisiteri y'Affaires Sociales n'umurimo, y'imibereho myiza y'abaturage n'umurimo. Nyuma yaho nagiye gukora muri UNICEF, nkomeza izo nshingano. Ikintu nibuka gikomeye iki gihugu cyari gifite nk'ikibazo nanone, cyari umubare munini w'abana b'imfubyi. Mu mpera z'umwaka 1995 ibarura ryakozwe ryagaragaje ko twari dufite imfubyi ziri mu bigo birenga 350. Bari abana benshi b'ibyiciro byose n'imyaka yose. Umuryango Unity Club mu ntangiriro yawo, mu mutima wuje ububyeyi n'ubumuntu wa nyakubahwa First Lady, wahaye umwihariko abo bana, bakajya babasura, bakajya babashakira ibibatunga, bakajya babashakira n'ibikoresho bikenewe, kuko ibyo bigo hirya no hino hari aho wajya ugasanga nta mazi bafite, hari aho wajya ugasanga ntibafite ibyo kurya, ntibafite aho baryama, ariko igihari ari umutima mwiza wo kugira neza. Izo priorite rero za mbere zo guha umwihariko abanyamuryango, hagamijwe kugira ngo bamenyane, hagamijwe kugira ngo urwikeke rwariho rugabanuke. Abato bari aha bashobora kwibaza bati kuki hariho urwikekwe? Ahanini rwakomokaga ku miterere y'umuryango w'abanyarwanda w'icyo gihe. Dushubije amaso inyuma, dusanga hari abantu bari basanzwe muri iki gihugu, hari abantu bari batashye iwabo, bamaze imyaka irenga 30 mu mahanga, ariko nabwo baturutse mu bihugu bitandukanye, mu mico itandukanye, ariko bose bahuza ku kintu kimwe, bahuza kuri uru Rwanda, bahuza ku gushaka kurwubaka, bahuza ku gushaka kurugira neza no kurugarura isura nziza mu ruhando mpuzamahanga. Iyo myumvire rero yari imyumvire mu by'ukuri igoye. Ikindi navuga n'ihungabana ryari muri iki gihugu. Cyari igihugu kivuye mu ntambara, cyari igihugu kivuye muri jenoside yakorewe Abatutsi, cyari igihugu cyuzuye ubukene, cyari igihugu cyuzuye ibikomere ku mubiri, cyari igihugu cyuzuye ibikomere ku mutima. Birumvikana hashobora kubaho ibyo umuntu yakwifuza mu buryo bwa politiki, ariko n'umubiri n'imitekerereze n'ubwonko ntabwo ku bantu benshi hari hakenewe kugira igikorwa kugira ngo baterere bashobore gutekereza neza. Ariko icyo navuga nuko
abayobozi b'igihugu by'umwihariko abanyamuryango ba RPF Inkotanyi n'indi mitwe yari ihuriye mu buyobozi bw'iki gihugu, ibyo bari bahuriyeho cy'ingenzi n'ubwo bushake bwo kugira igikorwa kugira ngo u Rwanda rwongere rubeho, n'ubwo bushake bwo gukomeza gutekereza ibisubizo bishoboka kugira ngo u Rwanda rushoboke. Unity Club rero yavutse muri urwo rwego rwo gutanga umusanzu kugira ngo iki gihugu gitekane, by'umwihariko abantu bongere babe bamwe, abagize guverinoma bubaka ubumwe, bashyire hamwe, bahuze imitekerereze, bahuze imibonere y'ejo hazaza h'iki gihugu, hanyuma umwere uturutse bukuru usakare no mu bandi. Ubwo bumwe tujye tubuvuga tubwemera, tujye tubuvuga tubukora, tujye tubuvuga turi urugero rwabwo. Ubwo bumwe rero navuga ko bufite aho butugejeje, kuko njya nibuka mu nshingano nagiye ngira, hari igihe umuntu yajyaga kwicara akabanza akareba uwo agiye kwicara iruhande, wanatekereza ukavuga uturiya ntashobora gutekereza neza kubera uko umuzi cyangwa uko umubona, ariko ubu siko bimeze. Ubu umunyarwanda ni umunyarwanda, twashoboye gutera imbere. Unity Club idufasha kwiga, idufasha kwemera ko turi abanyarwanda. Ntabwo byari byoroshye, ntabwo kuba muri iki gihugu uvangurwa barangiza bakakubwira ngo uri umunyarwanda gusa, ntabwo ari ikintu cyari cyoroshye, hagombaga kugira ikindi cyongeraho. Ariko ibyo byose abantu barabirenze, abantu ni abanyarwanda bahuje ejo hazaza, bahuje intumbero muri iki gihugu. hari ishusho muduhaye ry'uko u Rwanda rwari rumeze cyane cyane mu bayobozi muri 1996 Unity Club itangira, ari abayobozi bagenda bakigiramo udutsiko kugira ngo bavuguruze ibyemejwe muri cabinet ko bivuze, ari abari kurwanya guverinoma, ari urebye no mu rwego ruri social, ku Rwanda rwari rumeze ibikomere bihari, hari abaturuka hanze, abari mu Rwanda, imico igenda itandukanye, imyumvire igenda itandukanye. No mu bayobozi muduhaye urwo rugero rw'uko umuntu yabanzaga akareba uwo bicaranye ngo batangire harebe se wera mu we bwoko cyangwa aturuka hehe. Mubona Unity Club ari iki yakoze itugezaho kugira ngo ihindure iyo mibanire hagati y'abayobozi? Ni nk'uruhe rugero mwaduha rwerekana ko igitekerezo cya Unity Club cyo kuhuza abayobozi cyatumye ubwo bumwe bw'abanyarwanda uko buturuka hejuru ari nako busakara hose muri level zose? Hari nk'urugero mwaduha mwagiye mubona? Ingero ni nyinshi. Muri 1994 n'imyaka mike nyuma yaho, abanyarwanda twarishyize mu bice, bakakubwira ngo uyu ni umujepe, uyu ni umudubayi, uyu ni umusopecya, uyu ni umusajya. Ibyo byose twabinyuzemo. Njya nibuka n'abasaza bari bakuze cyane bashakaga kuzana n'iby'amoko, bavuga ati abega tujya aha, banyiginya tujya aha, abashambo tujya aha. Urugero rworoshye n'urw'abakono twagize mu minsi ishize rwo turarwibuka. Ariko Unity Club ku isonga nk'abayobozi yabubatsemo kurenga ibyo byose no kubishyira mu mwanya wabyo mu mateka y'iki gihugu. Urwo ni urugero. Unity Club ikindi navuga, ubu ndabivuga mu rwego rw'ubuyobozi, nta muyobozi ugira ikigo. Ikigo kigirwa n'umuyobozi ariko kikagirwa n'abayobora. Kera byaragoraga, warebaga mu kigo cyangwa muri minisiteri ugasanga minisitiri na secrétaire général we abo twita PS ubu ngubu, cyangwa ugasanga minisitiri na minisitiri wa leta ntibavuga rumwe, kandi atari uko baganiriye ku cyo bashinzwe. Ntibavuga rumwe gusa kubera ko umwe ari uwaho undi ari uwaho, umwe yibona mw'ubu gutyo, nta nubwo batekereza ku nshingano basabwa kuzuza,
ahubwo bacikagamo ibice ntibahuze, intambara igahora ari intambara, ugasanga ubuyobozi bugomba guhora burwana no guhosha iyo ntambara. Ubu ngubu umuryango Unity Club uduhuriza hamwe aha ngaha wadushoboje kumenya ko turi Abanyarwanda, udushoboza kurenga ibidutanya, udushoboza guha agaciro ibiduhuza no guhuza intego. Icyo nakivuga. Ikindi navuga, Unity Club ngiye hirya y'abayobozi nk'uko turi muri iyi sare, nuko Unity Club yabaye urugero rwiza. Usanga no hanze bavuga batari ko hariya ko abayobozi bakuru mu ihame rikomeye rya Unity Club ryo kudacyura igihe, ko bahora baterana, bagahora baganira, bagahora buzuzanya mu nshingano zo guteza imbere ubumwe muri iki gihugu n'ubudaheranwa. Kuki twebwe tutabikora? Ubu turishimira ko ku rwego rw'akarere hari amahuriro y'abari abayobozi bose muri ako karere guhera muri 1994, ndetse n'abayobozi mu nzego zitandukanye z'igihugu bahavuka. Ayo mahuriro akaba afatanya mu guteza imbere akarere no kwirinda icyo ari cyo cyose cyacamo ibice Abanyarwanda batuye akarere. Icyo ni ikintu twakwishimira. Ikindi Unity Club numva navuga gikomeye, ni amaklabu y'ubumwe n'ubudaheranwa tugira muri za universite, mu mashuri makuru na za kaminuza. Buriya pepiniere, sinzi uko nayivuga mu Kinyarwanda, y'abayobozi ni muri za kaminuza. Buriya rero za kaminuza Unity Club yahashyize ayo maklabu, aho abana bato batozwa gutekereza neza, batozwa gukunda igihugu, batozwa agaciro k'ubumwe bw'Abanyarwanda, batozwa kuba Abanyarwanda kurusha ibindi byose bashaka kwibonamo. Nkaba mbona ari umusanzu ukomeye Unity Club irimo itanga muri iki gihugu, kuko bariya abayobozi baturuka hariya baza bateguye, baza bazi icyerekezo cy'igihugu, baza bazi agaciro ko gushyira hamwe no kuzuzanya. Icyo navuga ni uko n'izo kaminuza mu biganiro bitandukanye twagiye tugirana n'abanyeshuri bazo, twagiye tubasaba kujya bita ku banyeshuri b'amashuri yisumbuye ari hafi ya kaminuza, byanabakundira bakagera no mu mashuri abanza no mu baturage baho, ku buryo iyi mpumeko, iki cyerekezo cy'ubumwe, iki cyerekezo cyo kuba Umunyarwanda mbere y'ibindi byose gikwira ahantu hose. Unity Club rero nk'uko yiyemeje kuba intwararumuri, icyo navuga ni uko n'abaturage aho bari ubu tuganira aha ngaha baba bakurikiranye amatsiko menshi, bibaza bati haravamo iki, baravuga iki, turagana he, batubona nk'urugero rwiza. Ibyo ngibyo tukaba dukwiye kubyishimira no kubishimira uwashinze Unity Club, Nyakubahwa First Lady. Murakoze cyane. Nagira ngo mbere y'uko njya kuri Bwana Nduhungire mbabaze nk'akabazo hanyuma twumvishe nk'ishusho cyangwa imbogamizi mwagiye muhura nazo. Navuga ko twebwe tuhura n'imbogamizi zitandukanye. Ubwo hari uko kwironda wenda mwavugaga ko kujyanye n'aho abantu baturuka n'amoko, icyo navuga ko nka challenges tuhura nazo muri iki gihe ziratandukanye. Hari kwironda k'ubundi mu yindi sense, ubona hari umuntu ahabwa inshingano zigasa zibaye personality, akaba yumva ko asumbye abandi bantu bose abarenze, ugasanga abantu bari kwironda nabwo wenda muri ubwo bwoko. Ariko icyo navuga kindi ni muri izo mbogamizi nshyashya, ni iki mwatubwira twebwe nk'abanyamuryango bashya, cyane cyane abakiri batoya, kugira ngo wenda twigire ku byabayeho, ni nahe mahame yagiye abaranga yatumye mubava muri izo mbogamizi, muri izo challenges mwagiye muhura nazo, kugira ngo wenda twigishe natwe gutanga umusanzu wacu. N'uruhe ruhare mubona twagira, nihe nama mwagira abanyamuryango bashyashya bagenda bahura n'izo mbogamizi zitandukanye ariko nazo zibangamira gukorana n'ubumwe bwacu?
icyo navuga cya mbere ni ugutandukanya umuntu n'inshingano. Nk'umuntu uri mu nshingano uzijyamo uzisimbuyemo abandi, kandi ugomba guhora uzirikana ko nawe uzasimburwa n'abandi. Icyo usabwa ni uko igihe uzirimo utanga umusanzu wawe uko ushoboye, aho wumva udasobanukiwe ukagisha inama. Ikindi nabwira abakiri bato ni ukutagira ubwoba. Urugendo tumaze gukora guhera muri 1999 kuva hajyaho guverinoma y'ubumwe bw'Abanyarwanda, muri iyi myaka 31 rwatanze umusaruro mwiza. U Rwanda rurubatse, u Rwanda ruratekanye, u Rwanda ruratoshye, u Rwanda rufite aho rugeze mu ruhando mpuzamahanga. Dufite abaza kutwigiraho, nubwo natwe tugifite byinshi tugomba kwiga. Gusa abato ntabwo bakwiye kwibagirwa amateka twanyuzemo, kuko buriya amateka ntakwiye kuduherana, ariko amateka tuyakuramo amasomo. Amasomo yo mu buryo bubiri. Isomo rya mbere ni ukureba abavuye mwa biriya bibi dukura mu mateka yacu babigenje bati, ugakuramo amasomo agufasha mu rugendo. Ariko nanone n'ibyo bibi ntubirenze ingohe, kuko ugomba kubyirinda kugira ngo utazabisubira. Icyo nicyo twavuga. Naho ubundi u Rwanda rumeze neza. Abato icyo twabasaba ni ugukomereza aho rugeze, u Rwanda ntirusubire inyuma, amateka ntabaherane, ariko nanone mukareba imbere kuko isi irihuta. Isi irihuta, tugomba kugendana n'isi, tugomba kuzana ibyiza byinshi muri iki gihugu, tugomba gukomeza kugiteza imbere. Icyo rero hagati aho ngaho ni ukumenya uko mwitwara, ariko mukamenya ko mugomba kujya muzirikana ko muri Abanyarwanda. Iyo tuvuze ndi umunyarwanda ntabwo tuba tubivuga nka siroga, tuba tuvuga umunyarwanda ufite inshingano kuri iki gihugu, tuba tuvuga umunyarwanda ufite inshingano ku baturage b'iki gihugu, tuba tuvuga umunyarwanda ufite inshingano kuri ejo hazaza h'iki gihugu. Niyo waba uri umujene ukavuga uti nzajya Amerika mbona ubwenegihugu, nzajya mu Bufaransa, urabubona, ariko ngo amazi arashyuha ntiyibagirwe iwabo wa mbiho. Ubunyarwanda ufite nibwo bwawe, ibindi nibyo kwitiza. Icyo rero twavuga ni icyo ngicyo. Amateka muyigireho, amateka muyakuremo amasomo abafasha gukomeza kubaka iki gihugu. Kandi ndi umunyarwanda, ihore mu mitima yanyu, muhore muzirikana ko uru Rwanda ari mwe muzakomeza ibyagezweho, mukabyungura mu bwinshi, mukabyungura no mu bwiza. Nakoze. Nagira ngo nanabashimire cyane. Ari kuri iki kiganiro muduhaye, ari no ku muco twabasanganye nk'abanyamuryango bashyashya cyangwa abantu baje muri izi nshingano bashyashya navuga, hari umuco twasanze uko kwegera buri muntu wese umazemo igihe mu nshingano cyangwa utakiri wenda waragiye muri retraite cyangwa mu zindi nshingano. Umuntu wese wegera aguha umwanya, akagusangiza ibitekerezo bye, akakuganiriza ku mateka y'igihugu kugira ngo tuyamenye, akanagusangiza n'iyo wisdom. Kandi nabonye ari ikintu namwe mwimakaza cyane mu mikorere yanyu ya buri munsi, ko dushobora kubegera buri gihe cyose tukabagisha inama. Nagira ngo mbashimire cyane. Ni inshingano ni inshingano gusangiza abato bacu urwo rugendo rwose igihugu cyanyuzemo cyiyubaka, aho twagize intege nke n'aho twagize imbaraga, kugira ngo mubimenye, kuko kubaka igihugu ni urugendo rukomeza. Twe turiho nk'abantu, ariko umuntu
ubuzima bwe bugira aho bugarukira abandi bagakomeza. Icyo twifuza ni uko tugenda dusimburana ariko u Rwanda ruzagenda rurushaho kuba rwiza. Murakoze cyane. Bwana Olivier Nduhungire, ni mwebwe ngezeho kugira ngo mbabaze ibibazo. Murakoze cyane Madame Domitira. Nagira ngo mbabaze kuri uru rugendo rwa Ndi Umunyarwanda twagize muri no myaka 31 ishize na 29 Unity Club ishinzwe. Turi kwibanda cyane kuri Ndi Umunyarwanda, akazi kari navuga kari inyuma kuko ntago ari slogan nkuko Madame Domitira yatubwiraga, ntago ari slogan, ni inshingano, ni umuco, nibyo twiyemeje gukora n'amahitamo. Uko mwagiye mubona Ndi Umunyarwanda igenda iba a way of life y'Abanyarwanda, mubona hari ishusho bigenda byaragiye bihindura ishusho y'u Rwanda n'Abanyarwanda ku rwego mpuzamahanga? Ni gute navuga nko mu myaka 29 tuvuga ishize ishusho y'u Rwanda yagiye ihinduka? Ni ihe impact navuga Ndi Umunyarwanda yagiye igira kuri iyo shusho y'u Rwanda rugira mu rwego mpuzamahanga no mu mibano mpuzamahanga? Murakoze nyakubahwa First Lady. Mu 1994 nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, Abanyarwanda babaga mu mahanga cyangwa se bahungiye mu mahanga bagendanaga ubunyarwanda nk'umutwaro. Byari imbogamizi ku buryo abantu benshi bari barakurikiye ibyabereye mu Rwanda, bamwe batanabyumva neza, bazi ko ari Abanyarwanda bicanye, bamwe bakica abandi, ku buryo Umunyarwanda yageraga hanze agashaka no guhisha ko ari Umunyarwanda, agatinya no kuvuga ko ari Umunyarwanda. Byabayeho kenshi kuko n'abanyamahanga iyo bababwiraga ko uri Umunyarwanda, hari abakurebaga nabi cyangwa se bakakwitaza, abandi bakakugirira impuhwe, ku buryo ntabwo kuba Umunyarwanda byari ishema icyo gihe ku Banyarwanda baba hanze, cyane cyane ko hari no gucikamo ibice aribyo twavugaga byaberaga hano mu Rwanda muri guverinoma n'ahandi, ariko mu mahanga ho byafashe indi ntera ku buryo hari rwose nta n'Ubunyarwanda bwari bugihari icyo gihe. Habaga Abahutu, Abatutsi, bamwe bafite utubari twabo n'abandi bafite utubari twabo, bamwe bafite ifoto ya Habyarimana mu tubari twabo, abandi ndetse haba n'umupira bakogeza ikipe ikina n'u Rwanda. Ibyo ngibyo byabagaho kandi ingero zirahari. Hanyuma rero haje iyi gahunda ya Ndi Umunyarwanda na gushyiraho Unity Club n'ibyakozwe na guverinoma y'ubumwe, byahinduye byinshi cyane kuri image y'Umunyarwanda, ku buryo Umunyarwanda atakigenda yububa, ahubwo agenda yemye kubera byinshi byagezweho. Mbere na mbere ni iyi politiki ya Ndi Umunyarwanda n'ubumwe bw'Abanyarwanda. Muri iki gihugu cyabayemo jenoside, hapfiyemo abantu miliyoni irenga ku baturage miliyoni 7.5, ku buryo hari nk'uko mubyibuka hari benshi mu mpuguke biyita impuguke mpuzamahanga nyuma ya jenoside banavugaga ko igihugu kitashobora kubaho uko giteye uku, ko bamwe bagomba gutura hamwe abandi bagatura ahandi. Ibyo ngibyo abantu biyita impuguke n'abanyapolitiki babitanze nka proposition. Kuba rero harabaye ku kubana kw'Abanyarwanda bashingiye ku bunyarwanda bwabo, ku rurimi rwabo ruhuje n'umuco, ni ibintu benshi batumvaga ko bishoboka muri iki gihugu, kuko 94 benshi igihugu cyitwa u Rwanda bari baragisibye ko kidashobora kuzanzamuka nk'igihugu. Hanyuma usibye n'iyo politike yo kubanisha Abanyarwanda, politike ya Ndi Umunyarwanda, hari n'ibirenzeho u Rwanda rwakoze
nk'ibyo gutanga umusanzu mu kubungabunga amahoro ku isi, kuko hano twagize experience yo kugira umuryango w'abibumbye n'ingabo za Loni zitakoze akazi kazo ko kurengera abaturage no kubungabunga amahoro mu Rwanda, ku buryo rero twabifashemo nk'isomo ko kuva mu mwaka wa 2004 dutanga ingabo mu muryango w'abibumbye. Twatangiriye muri Sudani, Darfur, mu muryango wa Afrika yunze ubumwe, ariko turakomeza n'umuryango w'abibumbye. N'ubu ngubu dutanga ingabo mu bihugu bitandukanye, Central Africa, Sudani y'Amajyepfo. Ariko twebwe nk'u Rwanda, kubera nyine ayo mateka, gutanga ingabo mu muryango w'abibumbye ntabwo byari umuhango gusa, kuko nk'uko tubizi hari ibihugu byinshi ndetse n'ibyari biri hano mu Rwanda byatangaga ingabo ariko zidakora inshingano zo kurengera abaturage. Twebwe rero muri filozofi yacu ya peacekeeping twashyizemo kurengera abaturage aho baba bari hose. Nuko byagenze muri Darfur, byagenze muri Sudani y'Amajyepfo, muri Central Africa, aho hose turi n'ejo bundi, kubera ko umuryango w'abibumbye ndetse n'ibihugu by'amahanga byabonye ko iyo tugiye muri ibikorwa byo kubungabunga umutekano n'amahoro ku isi tubikora dushyizeho umwete, byatumye ari ibihugu nabyo noneho dusaba ingabo ku rwego bilaterali bitanyuze muri UN, nk'uko twatanze ingabo muri Mozambique wo gufasha kurwanya umutwe w'iterabwoba hariya mu majyaruguru ya Mozambique mu karere ka Cabo Delgado, ndetse no muri Central Africa naho dutanga ingabo. Ibyo ngibyo rero byatumye mu bihugu byose byo ku isi u Rwanda rugira image nziza n'umunyarwanda agira image nziza, kuko bazi ko nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi twubatse igihugu, ndetse tujya no gutanga umusanzu mu kugarura amahoro n'umutekano mu bihugu by'amahanga. Hanyuma rero haza n'ibindi byagiye bikorwa mu kwiyubaka, kuko mu Rwanda nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi ntabwo twasanye ibyangiritse cyangwa ngo twubake ibyasenywe gusa, twakoze gahunda irambye yo kwiteza imbere, yo kubaka iki gihugu twese tubona, yo kubaka igihugu kiri mu nzira y'iterambere, igihugu gifite imijyi isukuye ku buryo n'amahanga abitwubahira akanabitwigiraho. Ndetse hari navuga urwego rushinzwe gusangira experience ibyo twagezeho n'andi mahanga, kugira ngo batwigireho mu byo twagezeho hano mu Rwanda, ariko natwe tubigireho, kuko byose ni échange ya experience. Ibyo byose rero byatumye ubu ngubu tuvugana muri 2025 u Rwanda rugira isura nziza mu baturage bo ku isi yose. Buriya iyo uvuganye baba Abanyafurika, baba muri Aziya, baba i Burayi, umuturage akubwira image nziza afitiye igihugu cy'u Rwanda, image nziza afitiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika, n'image nziza afitiye umunyarwanda, kuko bazi neza ko bazi ibyo twanyuzemo, kandi bazi uko twiyubatse, bazi n'uruhare dutanga mu muryango mpuzamahanga. Ahangaha rero nkaba mbona Unity Club yaragize uruhare rukomeye. Ndi umunyarwanda, yagize uruhare rukomeye mu kutugarura ishema ryacu nk'abanyarwanda, kuko buriya iyo urebye Afurika yose ni ibihugu bike bifite igihugu cyose kivuga ururimi rumwe, gifite umuco umwe, gifite n'amateka. Kuba rero byari byarasenywe kubera jenoside yakorewe abatutsi, bigatuma abantu bubu bagira ipfunwe ryo kwitwa abanyarwanda. Ibyo rero ni ibintu byiza byo kwishimira ubu ngubu, tukaba dusanga ari gahunda nziza igomba gukomeza, kubera ko iki gihugu ni icyacu, ni igihugu dusangiye byose. Twageze kuri byinshi, ariko haracyari byinshi nabyo tugomba kugeraho, cyane cyane yuko ibi byose byiza twubatse
twese tubona n'abaturage bo ku isi babona, ntabwo ariko bose babyishimiye. ahubwo nicyo nashaka kubabazaho, kuko muvuze ko ishusho y'u Rwanda yagiye ihinduka kuva muri 1994 turi failed state kugeza aho turi ubu ngubu, hari n'abaza kutwigiraho. Ariko urebye akarere dutuyemo n'ibihugu duturanye, kubera amateka dusangiye, hari abo dusangiye amateka nk'ubukoroni bwatuzaniye ari u Rwanda ari u Burundi, ikibazo cy'amoko. Noneho hakaba n'ibihugu amateka yacu yagiriyeho ingaruka mbi, arizo jenoside yakorewe abatutsi 1994, ingaruka yagiriye kuri demokarasi ya Congo DRC, cyane cyane noneho mu myaka ishize, mu myaka nk'ingahe ishize hatangiye kuba iriya ntambara ya M23 muri Eastern DRC, dutangira kubona imvugo y'urwango n'ingengabitekerezo ikomeza igaruka cyane, noneho no kugoreka amateka y'u Rwanda, bagashaka kwerekana u Rwanda nk'aho bashaka guhindura ishusho y'u Rwanda cyane. Iyo ugiye ku mbuga nkoranyambaga, sinzi nimba ari algorithm, ariko ubona ku ishusho bari kwica ishusho y'igihugu. Nibazaga nkamwe muhatugerera mujya muri ibyo bihugu byose, muhura n'abo bantu bose, ese ni ibi biri kuba muri no region turimo biri kugira iyihe ngaruka ku ishusho y'igihugu y'u Rwanda n'abanyarwanda, kandi biri navuga hari ingaruka biri kugira mu mibanire yacu uko twinteractinga n'ibindi bihugu. Muvuze ko u Rwanda rwabaye icyitegererezo muri peace building na peace making, ariko iyo ubonye ruriya rusaku rwose ruri kuri social media cyangwa ruri ahandi, ni iyihe ngaruka mubona ari kugira ku gihugu cyacu, ku ishusho no ku mibanire yacu, kandi ni nihe nzira mwumva muri diplomasi, nihe nzira mubona twagakwiriye gufata kugira ngo dukumire iki kibazo mu buryo burambye, ikibazo cy'ingengabitekerezo, ikibazo cyo kugoreka amateka cya genocide nayo kizanamo n'iyo mvugo yo kwanga u Rwanda n'abanyarwanda? Murakoze. Muri 1994 nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi, akazi karakozwe kenshi, ngira ngo tukunze kuganiraho, ndi umunyarwanda, akazi Unity Club yakoze, guverinoma. Ariko rero u Rwanda ntabwo ari ikirwa. Nyuma jenoside imaze guhagarikwa, hano kuri kote yacu y'umupaka twagerageje kubaka iki gihugu cyacu uko tukireba uku nguku, haba mu mibanire y'abanyarwanda, haba mu bukungu n'imibereho myiza y'abaturage, biriya byose twavugaga mbere. Ariko rero ntabwo ariko byari bimeze ku rundi ruhande rw'umupaka, kuko abasize bakoze jenoside, ingabo za kera ndetse n'interahamwe bahungiye muri Congo, bajyana n'abaturage benshi, ntibamburwa intwaro, kandi Loni yari ihari. Hanyuma bagenda bashyigikirwa na guverinoma zitandukanye z'icyahoze ari Zaire ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Ibyo byarabaye kugeza n'ubu ngubu tuvugana, abo ngabo biyise FDLR bashyizwe none no mu ngabo, barafashwa ku buryo bugaragara. Rero hari amateka y'u Rwanda, hari n'amateka ya Congo nayo agaragaza ikibazo cy'amoko n'ingengabitekerezo ya jenoside mu myaka myinshi cyane, kubera ko hari ibyo duhora tuvuga n'ubukoroni bwagizemo uruhare. Hariya iburasirazuba bwa Congo ndetse no mu majyepfo ya Uganda hari abaturage bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, bafite umuco nyarwanda, kandi ibyo ntabwo ari ukubera bo, ni ukubera amateka, ni ukubera abakoroni, ni ukubera gukata imipaka batitaye kuri za communauté, kandi ibyo ntabwo byakozwe muri aka karere gusa, byakozwe muri Afurika yose. Ariko ubirebye neza muri Uganda, abaturage baho bavuge ikinyarwanda, abarwandofone baho, nta bibazo bigaragara bagize byo kutemerwa nk'abanyagihugu. Ibyo ngibyo rero bikaba bitandukanye n'ibibera muri Congo. Muri Congo nta na rimwe iyo ubirebye neza
abakongomani b'abarwandofone, abakongomani b'abatutsi bigeze bafatwa nk'abanyagihugu. Muribuka hari igihe ngira ngo ni muri 70 ngira ngo na 2 cyangwa na 3 aho leta ya Mobutu yafashe iteka ryo kwemera amoko yose yari ari muri Kongo mu gihe cy'ubwigenge, akemera ko ari abanyagihugu. Ibyo ngibyo byari intambwe nziza icyo gihe, ariko byaje gukurwaho nyuma yaho, ndetse no mu gihe ya nama nkuru y'igihugu bitaga Conférence nationale souveraine 91 bangiye aba rwandophone kuza mu nama bavuga ko ari abanyamahanga, ndetse bigeza aho banafata n'indi decret ivanaho ya yindi yo muri za 70 yo kuvuga ko abo bantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda atari abanyagihugu, ari abanyamahanga. Ibyo ngibyo rero bikongera bigahabwa ubukana ahubwo na jenoside yakorewe abatutsi 94, kuko abasize bisha abatutsi mu Rwanda bambutse umupaka basanga y'abandi batutsi b'abanyekongo, batangira rero kubahotera, bituma noneho havuka n'imitwe yo kubarengera y'izo communauté z'abarwandophone. Muribuka hari AFDR, nyuma haza RCD Goma, haza CNDP, ubu ngubu akaba ari umutwe wa M23 wifatanyije na AFC 23. Iyo mitwe yose rero yagiye ishyirwaho kubera ikibazo gihari cy'ihohoterwa ry'iyo communauté no kutemerwa nk'abanyagihugu, kandi bikaba byaragiye bijyana n'imvugo z'urwango. Iyo twibutse imvugo z'urwango zakozwe muri jenoside, muri RTR no mu bindi bitangazamakuru, ukabigereranya n'imvugo z'urwango zo muri Kongo, ahubwo usanga imvugo z'urwango zo muri Kongo ahubwo noneho zo zinerura zidatinya, zidashyiramo kwa kundi kera hari Perezida Siniko bwabo wavuze ngo ni mukore bivugiye Butare, ho nta nubwo bajya muri izo guhishahisha. Muribuka wari Minisitiri w'Abanyamahanga Yerodia Dombasi wavuze ngo abatutsi ce sont des microbes qu'il faut éradiquer avec méthode. Yarabivuze na video iracyahari, yari Minisitiri w'Abanyamahanga yaje kubongira ngo na Vice President. Na nyuma yaho n'abayobozi b'ubu ngubu bafite imvugo ziganisha ku rwango, nk'iyo barimo bavuga ngo guverinoma y'u Rwanda ngo irimo irakura abaturage autochtone, sinzi ukuntu yavuga mu Kinyarwanda, bakavukire iburasirazuba bwa Kongo, igashyiramo abanyarwanda. Ibivuga yuko abakongomani b'abarwandophone atari abanyekongo. Ndetse na hano muri iki gihugu dufite impunzi zirenga 80,000 z'abanyekongo zangiwe gutaha muri Kongo kubera yuko guverinoma ya Kongo ivuga ko ubwenegihugu bwabo batabwizeye, ko bagomba kubanza kugenzura ubwenegihugu, kandi abenshi arabamaze imyaka irenga 25 kuri ubu butaka. Uyu mwaka nyuma yuko uyu mutwe wa FC 23 ufashe imijyi ya Goma na Bukavu, hari impunzi z'abanyarwanda zari muri Kongo zirenga 5,000 zatashye mu Rwanda ku bufatanye bwa UNHCR, uyu muryango w'abibumbye ugamije kurengera impunzi, ndetse no ku bufatanye bwa guverinoma ya Kongo, aricyo bita tripartite hagati ya guverinoma y'u Rwanda, guverinoma ya Kongo na UNHCR. Hari abantu barenga 5,000 batashye, ariko mu gihe batahaga na n'ubu ngubu guverinoma ya Kongo ibwira abaturage bayo yuko ngo bataha ku ngufu. Ariko byagera no ku banyekongo b'impunzi bari kuri ubu butaka bw'u Rwanda ho bagashyiraho imbogamizi z'ubwenegihugu, bati bagomba kubanza kugenzura ubwenegihugu bwabo. Ibyo byose biri muri cadre général y'imvugo z'urwango zo kuvuga yuko aba bantu ntabwo ari abaha. Ndetse mwamvise n'uyu mutwe witwa Wazalendo washyizweho na leta ya Kongo, uhabwa intwaro na leta ya Kongo,
ejo bundi wahaye ngo iminsi 10 ngo abanyamurenge n'abanyekongo b'abatutsi ngo kuba bavuye ku butaka bwa Kongo basubiye iwabo mu Rwanda. Izo ni imvugo zitwibutsa n'ibihe bya kera mu Rwanda. Ni ukuvuga ko ibyabaye mu Rwanda, iyo ngengabitekerezo ya jenoside yose iriho ubu ngubu muri Kongo, wagira ngo ni fotokopi yayo, kubera ko nizo wazalendo bavuga nazo zisa nk'interahamwe, kuko zashyiriweho ngo autodefense populaire, ngo kwirinda ngo umwanzi. Nuko interahamwe zashyizweho, nazo zashyizweho ngo autodefense populaire, kwirinda umwanzi, kandi tuzi neza uko byagenze n'interahamwe icyo zakoze muri jenoside yakorewe abatutsi. Ibyo ngibyo rero byose iyo birebye usanga amahanga atabyamagana. Cyabaye ikibazo cy'u Rwanda, wagira ngo tubivuga twenyine muri iyi si. Babandi mubona baza hano ku itariki ya 7 Mata bavuga ati ntibizongera kubaho ukundi, ariko iyo babwiye icyo kibazo cya Kongo, izo mvugo z'urwango bazishyira munsi ya tapi, bavuga ko atari ikibazo kiremereye, kugeza naho ngira ngo muribuka umuryango w'abibumbye ko ari hano mu Rwanda mu gihe cya jenoside minuari. Na hariya rero dufite undi muryango w'abibumbye MONUSCO. MONUSCO imaze imyaka 26 hariya kuri buriya butaka, ifite amafaranga amaze kuyigendaho ntabarika n'amamiliyari n'amamiliyari. Yahawe inshingano n'imyanzuro y'umuryango w'abibumbye irenga 20 yo kurandura umutwe wa FDLR. Iyo MONUSCO ntabyo yakoze, ndetse inagerekaho noneho gufatanya n'ingabo za Kongo ziri mu mutwe wa FDLR. Uwo mutwe wa FDLR kandi ni raporo za Loni zibivuga, uwo mutwe wa FDLR ufatanya na leta ya Kongo, kandi uwo mutwe wafatiwe ibihano n'umuryango w'abibumbye. Dufite hariya rero mission ya UN ifatanya na coalition irimo ingabo z'abajenosideri zafatiwe ibihano n'umuryango w'abibumbye. Bikaba rero ari ikibazo gikomeye kigaragaza ko amahanga nta masomo yakuye agaragara muri jenoside yakorewe abatutsi, ko ibyo bavuga ari biriya bavuga byo gupayinga lip service, ko ariko iyo hageze gufata ibyemezo, iyo hageze gushyira Perezida Tshisekedi na guverinoma ye imbere ya responsabilité zabo zo guhagarika no kurandura umutwe wa FDLR, zo guhagarika imvugo z'urwango n'uyu mutwe wa Zalendo nawe uzihembera, baragerageza gushyira ikibazo ku Rwanda. Ngira ngo nibyo kibazo wambazaga, cyabaye ikibazo cy'u Rwanda. Kandi ikibazo cya Kongo, usibye n'icyo kibazo cy'abanyekongo b'abarwandofone, hari n'ikibazo tuzi twese cy'imiyoborere muri Kongo kuva kera, kuva ku bwigenge, aho hari corruption igaragara, hakaba ikibazo cyo kutagira leta, kutagira imihanda, kutagira za serivisi zarizo zose. Ibyo bibazo byose bya Kongo bituma hari imitwe yitwaje intwari irenga 250 byose bakabiterura bakabitereka ku Rwanda. Akaba rero ikibazo gikomeye, kugeza naho noneho Perezida Tshisekedi yumva ko amahanga nta responsabilité amushyiraho, ageza noneho yigira mu victime, noneho akaba ari ushinja abandi jenoside. Kuko ubu ngubu tuvugana Perezida Tshisekedi na guverinoma ya Kongo bari ahantu hose ku isi, haba mu nkiko mpuzamahanga, haba mu miryango yose, bashinja u Rwanda jenoside. Hari n'ibintu bahimba ngo byitwa Genocost bitafite na base legale mu mategeko mpuzamahanga. Ibyo ngibyo rero bikaba ari cynisme, kubera ko iyo ufatanyije n'umutwe wakoze jenoside yemejwe n'umuryango w'abibumbye, ntabwo wari ukwiye kuza ngo ushinje abandi ibyaha urimo ukora. Rero naho ngaho tugeze nicyo kibazo turimo kijyanye n'amahanga ko atashyira responsabilité igomba kuba, atareba ikibazo
uko giteye iburasirazuba bwa Kongo, ahubwo agashaka solution ya facilité yo gushinja u Rwanda ibibera byose muri iburasirazuba bwa Kongo no muri Kongo muri rusange. Murakoze, birumvikana yuko murakoze cyane. Hari ukuntu iyo tuvuze ngo ndi umunyarwanda ntabwo ari slogan, birumvikana yuko ahubwo never again iyo yabaye slogan, nta bikorwa bikurikira. Iyo turebye uko isi iteye ubu ngubu, hari amajenoside menshi, ariko ubu ngubu tuganira atari no mu burasirazuba bwa DRC gusa, ahandi hose ari kugenda aba, kandi ukagenda ubona ko umuryango w'abibumbye, icyo twita international community, bose basa nk'abafunze amaboko bakabyihorera. Nyakubahwa His Excellency yaravuze ngo we've been left for dead once, we will never be left for dead again. Ariko iyo urebye ukuntu basa nk'ababirekeye abanyarwanda, ni mwebwe, ikibazo ni mwebwe, kubera yuko intambara itari mu wawe nk'uko babivuga nabo mu bikorwa byabo. Ni nk'ihe nama mwatugira twebwe nk'abanyamuryango tugira mu nshingano zacu cyangwa mu buzima bwacu bwite, tuva mu gihugu tukagenda turatembera hanze y'igihugu, hari na benshi muri twebwe bajya kuba hanze y'igihugu. Ni nk'ihe nama mwatugira yo kugira ngo natwe dutange uwo musanzu wo kwirwanaho, urebye kubera yuko basa nk'ababidusigiye, kandi twebwe tuzi ingaruka z'iyo mvugo y'urwango, tuzi ingaruka yo kureka imitwe ifite ingengabitekerezo ya jenoside, imitwe nk'iya FDL, abazazalendo, kubareka bagakora ibyo bashoboye byose, ahubwo bagahabwa inkungwa na leta ya Kongo. Hari ukuntu nk'umuntu ku giti cye wumva ko ubuse ni gute na going against such a huge system? Ni nk'ihe nama mwagira buri muntu wese ku giti cye cyo kugira ngo aho tujya hose tugaragaze iyo shusho nziza y'u Rwanda, dukomeze kwimakaza ndi umunyarwanda, kandi dukomeze guharanira never again, twerekana ko kuri twebwe ndi umunyarwanda na never again ntabwo ari slogan, ni inshingano twihaye. Nibyo koko, ndi umunyarwanda never again ni inshingano zacu, turazibutsa buri munsi no mu gihe cyo kwibuka, no muri za ambasade no muri za community hanze, buri gihe turabivuga yuko never again itagomba kuba slogan gusa, kuko umunyamahanga wese ufashe ijambo arabivuga ngo never again, ariko ugasanga hatarimo umutima. Kuko niyo tuvuga FDLR, nta nubwo ari n'imvugo gusa, nta nubwo ari na menace ku Rwanda gusa, ni ibitero byagiye biba mu myaka 31 ishize. Hari ibitero byinshi byagiye biba ku Rwanda, kandi bitari n'ibya FDLR gusa, kuko noneho FDLR navuga ifashwa kandi yabaye adopte na Perezida Tshisekedi ubwe, kubera ko n'imvugo yagiye akoresha nawe yarazivuze ko ashaka gutera u Rwanda, ko ashaka kurasa ibisasa adakoresheje ikirenge ku butaka bw'u Rwanda, arunda ibitwaro hariya hafi y'umupaka, n'ibitero bikajya biba mu myaka ishize ku butaka bwacu bw'u Rwanda. Bivuze rero nk'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika yabivuze, ni twebwe bwacu tugomba kwirinda, kandi twebwe nk'uko dukunze kwivuga twashyizeho ingamba z'ubwirinzi zizahoraho kugeza igihe iyo menace n'ibyo bitero bya FDLR amahanga yumva ko bigomba guhagarara, kubera ko nta nubwo binumvikana yuko jenoside yemejwe n'umuryango mpuzamahanga, yemejwe n'inkiko za Loni, ariko umutwe wayikoze ukaba ucyemewe uri aho ngaho ufatanya n'ingabo z'igihugu kigize umuryango w'abibumbye. Aho ngaho harimo ikibazo gikomeye. Bivuze rero ko twebwe nk'abanyarwanda tugomba gukomeza gusobanura icyo kibazo, baba bajya mu mahanga ndetse n'abanyarwanda hano bakoresha imvugo nako imbuga nkoranyambaga, kubera ko zigera ahantu hose. Rero ni ngombwa yuko ikibazo twagisobanura, tugasobanura aho twavuye,
aho tugeze na menace zihari ku mupaka wacu zagiye kandi zinashimangirwa n'imvugo ya Perezida Tshisekedi ubwe agaragaza ko ubu mugambi wa FDLR awemera kandi awushyigikiye kandi ko nta wundi uzarengera u Rwanda nk'uko 94 nta wundi warengera u Rwanda atari abanyarwanda. Natwe rero niko tugomba kubikora, haba ingamba z'ubwirinzi ku butaka, haba n'ingamba z'ubwirinzi ku mbuga nkoranyambaga, haba n'ingamba z'ubwirinzi aho tujya hose, kuko igihugu ni cyacu. Kandi uko bigaragara ntabwo amahanga ashishikajwe cyane no kugira icyo abikoraho uko tubibona uko nguku, ndetse na nyuma yo gusinya amasezerano ya Washington muri aya mezi 4 ashize 5, ikigaragara nuko guverinoma ya Kongo nta bushake igaragaza bwo kurandura umutwe, ndetse ikaba yaranabwiye na FDLR yuko batagomba kugira impungenge, kuko nabo bari bagize impungenge tumaze gusinya amasezerano, ariko bababwiye ko batagomba kugira impungenge ko nta kizakorwa kigaragara cyo kubarandura hariya bari muri Kongo. Rero akazi nakacu tugomba gukora, tuzakomeza tubwire amahanga twizera yuko umunsi umwe azumva ko ari ngombwa kureka u Rwanda rukabaho, rukareka akarere kakahahirana, kakagira amahoro arambye. Nibyo twifuza, kuko niyo unashyize mu gaciro ntabwo waba uri igihugu kirimo amahoro cyateye imbere, kiteje imbere mu by'ubukungu, igihugu girangwa n'isuku, twakoze byinshi bishoboka nubwo tutarabigeraho byose. Ntabwo waba uri icyo gihugu ngo waba ari ushaka duruvaye muri aka karere, ntibishoboka. Ahubwo ikibazo nuko nyine hari iyo menace ihari y'abafite akaduruvaye ahubwo iwabo bashaka kukazana iwacu. Aho ngaho rero niho tugomba gukomeza gushyiraho umurego mu kurengera iki gihugu no gusobanurira ababishinzwe yuko igihe kigeze cyo gushyira imvugo zabo mu ngiro. Murakoze cyane, mufashe dushimire Ntwararumuri Domitira, Ntwararumuri Olivier n'Intwararumuri nshya Doris. Baduhaye ikiganiro cyiza, ariko baduhaye n'umukoro. Ngewe kubera ko ntari mu bubanyi n'amahanga, nongeye kugaruka mu gihugu, nibaza icyo dukwiye gukora kugira ngo iyi ntambara ihari, igaragara ko ihari, itazagaruka ikadusatira, ikatubuza gahunda dufite yo kwiteza imbere, yo guteza imbere imibereho y'Abanyarwanda no gukomeza guteza imbere igihugu cyacu. Ni iki twakora? Buri wese turi abayobozi, turi Ntwararumuri, urumuri ni uruhe dutwaye aho duherereye twese. Ngira ngo nicyo turi bwunguraneho ibitekerezo, ariko n'uwaba ufite ikibazo yabaza abari kuri panel, umwanya n'uwanyu. Mwitwemereye nyakubahwa First Lady, twakwakira ibibazo, ibitekerezo bitatu. Ufata mikro barahari babafashe, ufata mikro yivuge hanyuma arase ku ntego kugira ngo tugire umwanya wo kuganira no kungurana ibitekerezo. Ndabashimiye ko First Lady, ndashima n'ibiganiro byiza duhawe muri uru rugendo. Nge navuga ko ari rurerure, kuruvuga mu gihe gitoya nabyo umenya ari ubuhanga, kugira ngo mbashimire. Ku kiganiro cya mbere hari ibintu batatinzeho, wenda ejo tuzahura nabyo. Ibi Unity Club ikora byo guha agaciro abarinzi b'igihango, ni ibintu bikomeye cyane, kubera yuko iyo tugaya ibibi tuba tugomba no gushima ibyiza. Kandi iyo ushimye ibyiza uba wereka b'ejo hazaza uko bakwiye kuzajya babikora. Iki nacyo muri uru rugendo turimo gifite uruhare runini mu kwigisha gahunda ya Ndi Umunyarwanda. Hanyuma
mu bindi byagaragajwe mu banyi n'amahanga, imiyoborere myiza ifite uruhare runini cyane mu guhindura imaje y'u Rwanda. Imiyoborere myiza ishingiye ku muyobozi ubikwiye, mu ndoro ye, mu ntekerezo ze atanga hirya no hino mu biganiro, noneho no mu bikorwa haboneka n'abaza bakareba ko koko imvugo ihuye n'ingiro. Iyo miyoborere myiza iri mu cyahinduye cyane imaje y'umunyarwanda, wa wundi wahishaga kugaragaza inkomoko ye. Bagenda yemye avuga ngo ndi umunyarwanda wo kwa Kagame, abenshi niko bagenda bavuga. Ibi rero nabyo kubigaragaza, nubwo byigaragaza, kubyitsaho biba ari byiza. Hanyuma kuri iki kibazo cy'u Rwanda rutwererwa na Kongo n'abambari bayo, kuko si Kongo gusa buriya, urebye abagenda bafata ibyemezo babifatira u Rwanda, abantu bagahora bazenguruka babisobanura ngo mwabyumvise nabi, abandi bakabyumva abandi ntibabyumve. Ni Kongo nk'umuzi, ariko igira n'abambari bayo barimo n'abanyarwanda bakoze jenoside mu Rwanda, ariko harimo n'abanyamahanga kandi bakure. Ubwo njye cyo nashaka kuvuga nuko ingengabitekerezo ya jenoside yo ntituyumve nk'aho itadusatiriye, kuko ikorerwa ku mbuga nkoranyambaga zigera na hano zirahagera. Ikitadusatira, dufata ingamba z'ubwirinzi bw'umutekano, ariko n'imyumvire yacu nayo ikeneye ingamba z'ubwirinzi. Aho ngaho rero ingamba z'ubwirinzi ku myumvire yacu, iyi nama yacu yabigiramo uruhare rufatika, kugira ngo dufatanye n'urubyiruko izo ngamba z'ubwirinzi mu myumvire, mu ngengabitekerezo nziza noneho iri kubakiraho agaciro dufite twebwe nk'intwararumuri. Urwo rumuri tubone ukuntu tururinda kandi dukomeze kurugeza aho rukwiye. Ndabashimiye. Mwakoze Intwararumuri Fazil. Murakoze cyane. Nitwa Pacifique, nkaba maze imyaka 8 ndi Intwararumuri. Ngira ngo babivuze, ndi muri bato ba Unity Club, ariko kandi nkaba ntari na muto. Ndi umujene mu Gifaransa, mvuze ngo ndi muto nakumva ndi umwana, ariko burya nta Ntwararumuri iba ntoya. Ndabashimiye rero, mwavuze ngo nta bwoba, ariko iyo ukinjira muri Unity Club hari ukuntu bitera ubwoba nkatwe b'abajene. Nabanje kubamo intimidated nkinjira, kubona nicaranye n'abantu nakuze ari icyitegererezo kuri jyewe, mbareba kuri televiziyo, mbanza kwisuzestima mvuga se aha navuga iki, nakora iki. Ariko icyo nshimira cyane, wenda ubwo ndabwira abantu bashyashya, icyo nshimira cyane Unity Club nuko iduha umwanya wo kwiga no kumenya, gusobanukirwa se uruhare rwanjye nk'umufasha w'umuyobozi n'uruhe. Ese kuba Intwararumuri bisobanuye iki, sege nakora iki. Hakaba harimo rero ababyeyi babyumva cyane kandi babisobanura, twese tukabasha kubyumva ndetse tukanibonamo. Ubwo muri iyo myaka 8 nabashije gutwara urwo rumuri iwacu aho mvuka mu cyaro, mbasha no gutwara urwo rumuri mu mahanga. Nkeka ko twe tuba dufite umwanya urenze uwo twashakanye bafite inshingano, tukaba tunagera muri bagenzi bacu tukabasobanura bwa bunyarwanda busobanuye iki. Njye mbona bananyumva bitewe na experience, baricara tukaganira tukabivugaho, hanyuma nanjye nkumva ngize uruhare. Ubwo rero Intwararumuri nshyashya ndetse n'abatoya nababwira ngo karibu muze dukore, dukomerezeho abatubanjirije bagejeje mu kusigasira, kurinda ibyagezweho, ndetse tugire n'uruhare mu kugera ku bindi byiza, tubashe kwiyubakira u Rwanda twifuza. Murakoze. Murakoze Intwararumuri Pacifique, hagaze neza ku ruhembe rw'abajene, harimo
arabigisha arabasobanurira ibyo yabashije kumva nawe n'ikigomba gukorwa. Abandi yes, Intwararumuri Yves. Murakoze nyakubahwa First Lady. Ngira ngo nunge muri ryo Pacifique avuze. Mu by'ukuri nk'abantu bashya muri Unity Club hari ibyishimo ngiye mfite uyu munsi by'umwihariko kuko iyo duhawe inshingano hari igihe wibaza ese wifuza nka handbook ikuyobora uburyo uri buzikore, ariko mu by'ukuri ugasanga amasomo n'inararibonye na wisdom ntabwo ari n'ibintu wasoma ahantu byanditse cyangwa se ngo ubone igitabo kikugayidinga. Ariko by'umwihariko uyu munsi nari nsanzwe nzi Unity Club ariko ntari member, tuyikurikirana mu nyigisho zitandukanye no mu bikorwa, ariko kwicara hano kongera kumva amasomo atandukanye, ariko by'umwihariko kwicarana n'abatubanjirije biraduha confidence. Impamvu nari mvuze ndashaka kongera mu byo yaravuze nuko rimwe na rimwe wumva cyangwa ukareba birimo kubera mu karere kacu, rimwe na rimwe bikatugeraho ingaruka ndetse n'amateka, ukifuza uti yaba umuntu wenda yabyirengagizaho gato tukiyubakira igihugu tugakomeza tugatera imbere, ariko birumvikana turi muri community idusaba kubana n'ibi bihugu. Rero nagira ngo nshimire ko ndi umunyarwanda atari imvugo gusa ahubwo ari ibikorwa. Mbizeza ko nk'abanyamuryango bashya, ariko by'umwihariko nk'uko umuryango wa Unity Club ubitwigisha, nifuza yuko dukomeza kudaheranwa n'amateka, kuko nicyo ndi umunyarwanda ishatse kuvuga, ahubwo icyizere nk'abatubanjirije mukomeza kutwubakamo aricyo gitekerezo gikomeye cya Unity Club, biduha confidence yo kuderivaringa kuri ya vision dufite nk'igihugu. Ngeri nabyo numva ko bikwiriye kuba bikubiye muri ndi umunyarwanda, nuko ibyo byose twifuza kugeraho bihinduka koko ukuri, kuko nicyo tugomba kubakiraho ku byo mwatwubakiye abagiye batubanziriza mu buryo butandukanye. Nagira ngo rero ntanga icyo cyizere kuko ibyo turimo kwiga aha ngaha bizatwubaka. Wenda nk'ikibazo nabaza abapanelists cyaba ari cyo kugaruka ku icyo kintu, kuko uyu munsi turaganira nk'abanyamuryango ba Unity Club, ariko se ni gute ziriya ngamba ziri muri university no muri community, ni gute turushaho no kwegera urubyiruko ku buryo noneho bufatika bwimbitse, kugira ngo izi message ari izibijyanye n'uburyo tubanye n'abaturanyi bitaduheza muri ayo mateka, kuko nabyo birashoboka ko nubwo ibijyanye na jenoside n'ingengabitekerezo tubihashya imbere mu gihugu, ariko irimo kuba iruhande rwacu nabyo biratugiraho ingaruka. Ese niki twarushaho gukora kugira ngo ngira ngo ari byabaye muri Kenya, Tanzania, biroroshye ko urubyiruko rwacu narwo rwagira ngo nibwo buryo bugezweho bwo kubaho, hakorwa iki kugira ngo bye kutugiraho influence? Nicyo kibazo nabaza, kino cyaro kubashimira. Murakoze cyane. Arakoze Intwararumuri Yves ku ruhembe rwa ICT. Murakoze cyane nyakubahwa First Lady. Mpagurutse ngira ngo mbere na mbere mbanze mbashimire kuba mbonye umwanya wo kugira icyo mvuga. Ni forum ya mbere ya Unity Club ushoboye guhaguruka nanjye ngasaba ijambo. Ubundi nabaga ndi mu gikari mu mirimo hari ibyo ntunganya, ariko uyu munsi nshimishijwe no kuba nicaye hano ndeba ibyateguwe, kandi byateguwe neza cyane. Nyakubahwa First Lady, ndabashimira cyane. Ndabashimira icyo cyizere mwangiriye nkaba umunyamabanga nshingwabikorwa wa Unity Club imyaka myinshi. Ibyari byoroshye cyane cyane mu ntangiriro. Sinari nabyemeraga, sinabonaga naho bizatangirira. Cyari igihe kitoroshye koko, ariko nk'uko Sister Domitira yabivuze, iyo tuvuze ngo Unity Club yatangiye muri 1996,
muri bya bitekerezo no muri bwa bushake yakomeje kuvuga, ibyo byose twabibonyeho kandi twabibonyemo urugero ntagereranywa. Nk'umwe mu batangiranye na Unity Club muri 1996, ntabwo ariho yatangiye muri 1996, kuko mwari mwagize igihe cyo kudutegura. Yakomoje kuri kampanye yo gusura abana mu bigo by'imfubyi muri 1995. Iyo mwayidutumyemo n'umuryango wa Unity Club utarabaho, tutaranamenya ko mbifite mu nzozi. Sinzi niba abaje kuba muri Unity Club bose baragiyemo, ariko njye nagira ngo ntange ubuhamya nk'umwe mu bari bahari, kuko icyo gihe nagiye muri orphelinat yari Kacyiru ya Mère du Verbe. Mbivugiye iki? Mbivugiye ko nk'abantu koko abari abafasha b'abayobozi, abari abagore b'abaminisitiri icyo gihe, abenshi twiberaga mu rugo, turi mu icyo nakwita zone de confort nk'abagore b'abayobozi. Umuntu atazi n'ibyo bibazo biri hanze cyangwa se n'ababizi, tutabizi mu buryo bumwe. Hari abari barayibayemo mu buryo buri direct, ariko njye nihereyeho sinari nabizi, sinari nabibonye imbona nkubone. Kujya muri icyo kigo rero cy'abana nkababona, nkumva amateka yari amaze kubabaho, nkumva ibibazo byari bihari, ariko nkumva n'amarangamutima cyangwa se amavamutima y'abantu twahahuriye banyuranye, byampaye isomo rikomeye, byanyigishije byinshi, bituma naho muduhamagariye mu ntangiriro za 1996 mutugezaho icyo cyifuzo, navuga ko nari nabonye intango cyangwa se nari numvise intumbero mufitiye uwo muryango mwashakaga gushyiraho. Ku ikubitiro hari ubwo twabyumvaga, hari hakiri ibibazo nk'uko Sister Domitira yivuze, ibibazo byo kutamenyana bihagije, byo kutizerana, urwikekwe, ndetse n'ibibazo by'imibereho. Ibyo byose byari bihari. Abayobozi bacu abenshi bari bakiri bato, nubwo uyu munsi mutubona dukuze, ba Mama Regine, ba Muzehe Yamuremye twicaranye, ariko twari tukiri bato, ndetse n'umuyobozi wacu ku isonga, imyaka yari afite uyu munsi uyivuze ugakebuka ukabona umwana wawe arayifite, ntusobanukirwa, ariko naho uvuga uti ni ibintu koko by'igitangaza cyabaye mu gihugu cyacu. Ni ibintu yenda tuticara ngo tuzirikane umunsi ku wundi, ariko ni ibintu nk'intwararumuri navuga mukiri bato, muza mudusanga mwamenya ko aho twatangiriye, aho nyakubahwa First Lady yagiriye icyo gitekerezo, atari ahantu hari horoshye. Ibyo byose kandi yabitangije mu mikoro make, yewe ubwo nsimbutse inama nyinshi cyane, twigaga iby'amahame n'iki nabyo yatubwiraga tutabyumva cyangwa tutabyemera, ariko kakomeza kagira umuhate kuko intumbero yari ayifite. Ariko n'ubushobozi bwari buke. Mwumvise ko twatangiriye inama zacu tuzikorera mu ngo zacu, tutagira biro, aho tuyiboneye kari akantu ka Next twabonye ko icyari iposita hariya mu mujyi, karavugururwa. Intebe twagiye kuzibajisha aho twitaga ngo ni mu Gakinjiro, niho nagiye, turazibona ku nkunga ya Coopération Canadienne. Icyitwaga biro sale y'inama kari akantu gato cyane, ariko kubona nyakubahwa Chairperson aza muri iyo biro, muri ako gasare, akiyoborera inama, ntitwanabitekerezaga, twe twumvaga hari ko ari twavuga ko hari inama, tukumva ko ari buze guhamagara ati mukore ibi ngibi cyangwa se muvuge ibi.
dore ko n'icyo gihe namuderanjaga cyane, namuhamagaraga kenshi nkora iki, bigeze aha turi secrétaire executive, fata inshingano zawe mu ntoki. Ariko twagera gutya tukabona araje ayoboye inama, akaduha ibitekerezo, akaduha umurongo. Nabwo twumvise umuyobozi n'umutegetsi twari tuzi nk'abari mu gihugu mbere aho batandukaniye. Kubona rero uwo murongo twahawe, ubwo bwiyoroshye bwa chairperson, akatubwira ati igihugu kiracyari mu bibazo, abana b'imfubyi nibo tugiye gushyiramo ingufu, muhaguruke tujye gushaka ibibatunga. Bamwe ntibanabyumve bati ni gute umugore wa minisitiri yazenguruka quartier commercial ashakisha ibishyimbo, kuko icyo gihe sina sheke zatangwaga, baduhaga amakarito y'amasabune bakaduha imifuka y'ibishyimbo, tuza gushaka na stock kuri mije prof twabishyiragamo. Murumva mu buryo bitari byoroshye, ariko urugero twari dufite rwiza, inama twahabwaga umunsi ku wundi zaratwubatse. Ikindi yakundaga kutubwira avuga ati muri benshi yego, ariko nubwo muri benshi ntabwo mwese mufite ubwo bushobozi kimwe. Igikuru ni uko tugomba kumenya ubushobozi buri wese yifitemo, akaba aribwo twubakiraho mbere yo kunenga ibibi, kuko ibibi byo twari tubifite bitari bikeya. Ariko ibyiza cyane cyane birimo ubwo bushake yatwubatsemo, ubushobozi yatwubatsemo, nibyo byatugejeje aho mwabonye Unity Club igeze. Ni nabyo navuga ko n'uyu munsi njye mfite ayo mahirwe yo kubyishimira, kuko nagiye mbibona bigenda biza umunsi ku wundi. Nongera mbashimira nyakubahwa First Lady kuba mwarampaye amahirwe yo kwegera, navuga iyi assemblée iri hano irimo intiti nyinshi. Ni ishuri nanyuzemo, nahigiye byinshi, ariko cyane cyane byose binyuze kuri kwa kwicisha bugufi kw'abayobozi dufite uyu munsi. Buri wese akamenya ni iki yazanira Unity Club, ni iki yakora mu bushobozi bwe, mu bwitange, kuko habamo n'ubwitange, kuko Unity Club bayikorera hejuru y'inshingano basanganywe baba barahawe n'ubuyobozi bw'igihugu. Akaba ari byinshi rero bimaze kugerwaho, twishimira, dukomeje kwishimira, kandi dufite icyizere ndakuka ko bidashobora gusubira inyuma. Cyane cyane ko intwararumuri mwabibonye harimo abajene benshi bamaze no kubyivugira, uko baje basanga Unity Club cyangwa abanyamuryango ba Unity Club bahagaze. Twizeye ko bazatera intambwe irenzeho. Urugero rwiza bararufite, navuga ko nta rwitwazo rwo kuba batabishobora. Amashuri barayize menshi, ndetse imbaraga barazifite. Natwe nk'ababyeyi turacyahari kugira ngo dukomeze dufatanye tujye inama. Ndabashimiye rero nyakubahwa First Lady, nongera cyane cyane kubashimira ku cyizere mwangiriye iyi myaka yose nari maze mu bunyamabanga nshingwabikorwa bwa Unity Club. Murakoze cyane. Arakoze Mama Regine. Murakoze nyakubahwa First Lady. Mpagurutse ngira ngo cyane cyane mbabwire ibyo kudacyura igihe, kuko abaduhaye ibiganiro babivuzeho. Gemaze imyaka 25 ndi muri Unity Club, nkaba maze imyaka 8 mfashe ikiruhuko cy'izabukuru. Ariko iki kintu cya Unity Club idacyura igihe, kandi ikaba yaratwigishije ko nta muyobozi ucyura igihe.
byatumye mfata inzira njya iwacu mu Rutsiro aho navukiye, bityo njya kuhicara ngo mbane n'abaturage kandi mbabere umuyobozi, numve ntaracyuye igihe muri bwa buyobozi. Iyo uri umuntu witwa intwararumuri wa Unity Club, icyo gihe wumva uri umuturage, uri umunyarwanda, hamwe na wa munyarwanda wese aho ari hose ku rwego ariho rwose. Ni nacyo gituma numva twaranyuze koko mu ishuri nk'uko na Sister Regine yarabivuze, ati aha twahaboneye amasomo menshi cyane. Ntabwo umuyobozi w'uyu munsi ari umutegetsi, ni umuyobozi. Ibyo rero nkaba ntekereza yuko ari ikintu cyiza, kuko naho turi baba batubona nk'intwararumuri, haba hari ibigomba gukorwa mu giturage cyangwa no mu mujyi n'ahandi hose tubaye nyuma y'inshingano twagiye tunyuramo, bose baba batubona nk'abayobozi kuko turi intwararumuri. Ikintu rero ngira ngo nsabe abari muri Unity Club muri iyo myaka nanjye nabayemo, ubu bamwe twahoze tunaganira hariya dufata icyayi, bati ukamubaza utese wowe ubahe, ati nanjye nafashe ikiruhuko cy'izabukuru. Ubu hari benshi rero bameze nkanjye b'abasaza n'abakecuru turi mu kiruhuko cy'izabukuru. Nabasaba rwose ngo tugerageze cyane cyane twite ku rubyiruko, kuko tutakiri mu nshingano za buri munsi, dufite umwanya, dushobora kwita ku rubyiruko. Buriya nagumye kumva Minisitiri Nduhungirehe avuga ibya FDLR. Muzi ko n'abataha bava muri Kongo ba FDLR cyangwa babaga mu mashyamba, usanga ari abantu bato, baba baraturutse kandi mu Rwanda. Hari yewe n'abo duturanye aho muri Rutsiro bagaruka bakaza yenda bansaba akazi cyangwa bambwira ese ntaho wadufasha kubona akazi. Nabareba nkababaza ese ubundi wari waragiye? Ati nabuze akazi, noneho abantu baranshuka njya mu mashyamba ya Kongo, ariko ngeze aho ndagaruka. Mbese ugasanga hari urubyiruko ruyoberwa icyo rukora, rukaba rwajya muri ibyo. Ubu rero nk'intwararumuri ntekereza ko tugiye tugerageza tugafasha rwose urubyiruko aho turi hose, aho dushoboye kugera, kugira ngo rubone inzira iboneye kandi rwumve ko igihugu ari bo gikorera, ari urubyiruko gitekereza. Numva twaba dukomeje gutanga umusanzu wacu. Murakoze. Murakoze cyane ku bitekerezo mudusangije. Murakoze nyakubahwa Madam First Lady. Nagiraga ngo mhe urubuga abapanelist bagire ibyo badusangizaho, reacting ku bitekerezo baduhaye n'ikibazo Ntwararumuri Yves yababajije. Murakoze. Nagira ngo mpere kuri Madam Domitila. Murakoze. Murakoze nyakubahwa First Lady. Ndagira ngo ngire icyo mvuga igitekerezo cyatanzwe n'Intwararumuri Fazil. Guha agaciro abarinzi b'igihango ni ngombwa, kuko abarinzi b'igihango ni urugero rw'ibishoboka mu bihe bigoranye. Ni ishuri, ni urugero rwiza tugomba kureberaho, kuko iyo isi cyangwa se benshi bashinyitse amenyo bashaka gukora ikibi, hakaboneka umwe, babiri, batatu bakora ibitandukanye, burya ni ibigaragaza ko haba hari ikindi gishoboka kirenze icyo ngicyo. Kubaha rero agaciro numva ari inshingano.
ikindi numva cyavuzwe ni ikirebana n'urubyiruko. Urubyiruko ni ejo hazaza h'iki gihugu, urubyiruko ni amaboko y'iki gihugu, urubyiruko nibo bayobozi b'ejo b'iki gihugu. Kubaha umwihariko, kubaha umwanya, kubaganiriza amateka, kubatera imbaraga, numva ari inshingano zacu nk'abayobozi, ni inshingano zacu nk'ababyeyi. Yemwe nanavuga ko ari no kuremera iki gihugu kugira ngo kizakomeze kibe mu maboko meza. Ku birebana ikindi gitekerezo numva nagira icyo mvugaho nanone kijyanye n'urubyiruko, ni igitekerezo cy'intwararumuri Nyiramirimo wavuze ku kwita ku rubyiruko. Nta mahitamo dufite uretse kwita ku rubyiruko. Buriya baravuga ngo umubyeyi gito aragabana ibyamunaniye. Iki gihugu ni igihugu cyacu, ni iwacu, tuzi aho cyaturutse, abenshi twabigizemo uruhare mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Iki ni igihugu tugomba kurinda, ni igihugu tugomba kurengera. Kugira ngo rero tubungabunge ubusugire bwacyo, ni ngombwa ko twita ku rubyiruko aho turi, haba kubaganiriza, haba kubafasha gutera imbere, ariko cyane cyane kubafasha kugira intekerezo nzima, ikunda iki gihugu, ikunda abanyarwanda, ishyira imbere iki gihugu. Mperutse kuganira n'abajene bakiri bato bafite ubwenegihugu bwo mu mahanga, ubona banejejwe no kuba ari Abanyamerika, abandi ari Abafaransa, abandi ari iki. Ariko ndababwira ngo iyo amagara yatewe hejuru bariya barabirukana. Ni nabyo Amerika iri gukora, ikabasubiza iwabo. Kuba rero umunyarwanda, navuga ko ari ryo zina ryacu ry'umuryango, niho iwacu. Urubyiruko rero nibo ejo hazaza h'iki gihugu, nibo cyizere cy'iki gihugu. Ntekereza ko ibyo twagizemo uruhare byose kugira ngo iki gihugu cyongereye kibeho, cyongereye kigire isura, cyongereye kigire umwanya mu ruhando mpuzamahanga, kuva ku bwitange bwa Nyakubahwa Perezida wa Repubulika kugera ku muturage wese ukunda iki gihugu. Ni isomo rikomeye ku rubyiruko, ni umusingi ukomeye urubyiruko rugomba kumenya, rukamenya kuwubungabunga, kandi rukamenya ko rufite inshingano yo kubakiraho ibirenze kugira ngo u Rwanda rukomeze rubeho kandi rukomeze rutere imbere. Murakoze. Murakoze Nyakubahwa First Lady. Nagira ngo ngaruke kuri comment Intwararumuri Sheikh Musa Fazil yakoze y'imiyoborere ariyo ituma u Rwanda ruvugwa neza ubu ngubu n'umunyarwanda akaba agenda yemye. Ibyo ni byo koko, kandi binagaragaza ko iyo tuvuga ubumwe, tuvuga ndi umunyarwanda, ntabwo ari teori, ntabwo ari slogan nk'uko twabivugaga kare, kuko iyi myaka 31 yagaragaje na benefit yo kugira ubumwe, kuko byatumye turi mu iterambere, ibikorwa byose twabigezeho kubera ko dufite ubumwe. Iyo bya bikorwa ya macakubiri mwavugaga kare muri za cabinet na hehe bikomeza, ngira ngo ntabwo tuba tugeze aho tugeze ubu ngubu. Bivuze rero ko twebwe ari ibikorwa nibyo byivugira, kandi bikaba bigaragaza ko ahari ubushake hatuma abantu bose bagera ku byo bifuza ku gihugu tugezeho ubu ngubu, ndetse n'amahanga akabidushimira, akaba abona ko twagenze urugendo rurerure ko rushimishije
rugeze ku gihugu benshi bafataho urugero nk'u Rwanda. Ibi nkaba rero mbihuza n'ikibazo cy'intwararumuri Yves wavugaga nti twakwegera urubyiruko dute. Mbere na mbere hari ibikorwa ngira ngo bishimishije byo kwigisha urubyiruko amateka y'u Rwanda, za gahunda za Ndi Umunyarwanda zinerekana ibikorwa twagezeho nk'igihugu, ariko ngira ngo wenda niba bitanakorwa tugomba kubitekerezaho tukagura ikiganiro mu karere. Niba tuvuga amateka y'u Rwanda, ingengabitekerezo, tukavuga Ndi Umunyarwanda, ni byiza yuko twakwigisha n'ibitwugarije mu karere, cyane cyane n'amateka y'ibihugu duturanye, cyane cyane Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kuko iyo ngengabitekerezo ihari niyo twabonye mu Rwanda imyaka 30, 40, 50 irenga. Ngira ngo rero ni byiza yuko abanyarwanda, urubyiruko cyane cyane bakwigishwa ayo mateka yose yo mu karere. Nibyo hari urubyiruko ruri ku mbuga nkoranyambaga rugerageza gukurikira, rugerageza gusubiza abanyamahanga cyangwa se abandi barwanya leta, ariko ni byiza yuko muri za gahunda zose dushyiraho, haba mu mashuri, haba mu biganiro dutanga hirya no hino mu gihugu, ibyo twabitekerezaho, kuko ntabwo twakumva ko twakoze akazi kose mu gihugu mw'imbere kandi tutarikirwa, dufite ibibazo biri ku mupaka wacu bijyanye n'iyo ngengabitekerezo ya jenoside, kandi ibigaragazwa n'amahanga, ibivugwa n'amahanga muri byo tubona ku mbuga nkoranyambaga, kuri televiziyo, bikaba ari ibigoreka amateka cyangwa ibivuga uko ikibazo kidateye. Ni ngombwa rero ko dushyiraho imbaraga mu gukomeza kwigisha Ndi Umunyarwanda, gukora ibiganiro, kwigisha urubyiruko, ariko twagura ikiganiro bakumva contexte regionale turimo, kuko nayo ishobora kugira ingaruka mbi ku bumwe twagezeho no kuri gahunda yacu ya Ndi Umunyarwanda. Hanyuma hakaba rero n'ibibazo nabyo bisigaye mu mahanga, nk'uko mubizi, aho amacakubiri akiri ku rwego rwo hejuru, kuko usanga ngira ngo Ntwararumuri Sheikh Musa Fazil nawe wabivuze, hari za alliance ziba, kuko ntabwo ari Kongo gusa, bafatanya n'abanyarwanda, bafatanya n'ibihugu byo mu mahanga, i Burayi n'ahandi, ndetse bagamije no kurwanya gahunda nk'izi ngizi, gahunda ya Ndi Umunyarwanda, gahunda y'itorero, ugasanga barayigoreka kugira ngo bayigire ikintu cyo guhotera abanyarwanda baba mu mahanga. Kugira ngo twagiye tugira ibibazo by'uko abanyarwanda batuye muri ibyo bihugu bamwe bajya kurega abanyarwanda bakora ibikorwa bimwe by'itorero mu mahanga ko bigamije gukora imyitozo ya gisirikare cyangwa ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibyo ngibyo rero nabyo tugomba kubyongeramo ingufu, kubera ko biracyari ikibazo, nubwo naho hatewe intambwe iri imbere, intambwe ishimishije, kubera kuko tumeze ubu ngubu muri 2025 mu mahanga, ntabwo ariko twaba tumeze nko muri 2000, kubera ko ubu ngubu hakozwe ubukangurambaga bukomeye. Hari abanyarwanda benshi bagiye bataha, kandi abatashye buriya cyane cyane urubyiruko, iyo basubiyeyo feedback iba ari 100% positive. Buriya nta muntu urava hano mu Rwanda ngo asubire wavuga ati bya bintu mwambwiraga byuko mu Rwanda hameze nabi nibyo nabonye koko. Nta numwe n'uyu nguyu wa kirazira. Ari byo bituma haba na pression ku bantu ngo badataha. Abantu hari za pression ziba mu miryango hariya mu mahanga, cyangwa se kuri za famiye muri zagutse zibuza abantu gutaha, ariko ngira ngo ubu ngubu bigenda bigabanuka, kuko biragoye kuhisha cyangwa se kutavugisha ukuri ku bintu abantu bose bibonera. N'ubu ngubu turi ku gihe cy'imbuga nkoranyambaga, ibintu byose turabyibonera. Nta umwana w'imyaka 18 cyangwa se 20 ntabwo wamubwira u Rwanda atarimo abona kuri televiziyo cyangwa atarimo abona ku mbuga nkoranyambaga, ibikorwa bikagaragara. Yabonye
isiganwa ry'amagare hano, akabona imihanda yubatswe, akabona amavuriro yubatswe, ibyo ngibyo ntabwo yumva ko ari AI, ababizi ko ariko bimeze. Rero haracyari akazi, ariko ni uruhare rwacu twese hano mu Rwanda kwigisha, gukomeza izi gahunda za Ndi Umunyarwanda, kwigisha ubumwe mu Banyarwanda, mu rubyiruko cyane cyane, ariko tubigishyira muri context yo mu karere, hanyuma rero tukanongera ingufu no mu mahanga kugira ngo n'ubwo bumwe twagezeho hano mu Rwanda nabwo buzagerweho mu mahanga, kuko hari henshi hakiri ibibazo. Murakoze. Murakoze cyane, mufashe dushimire iyi panel. Tumaze kubumva turasobanukirwa neza, ngira ngo nta rujijo impamvu y'iriya theme Ndi Umunyarwanda, igitekerezo ngenga cyo kubaho kwacu. Ubunyarwanda ntwararumuri, urumuri dutwaye ni urw'ubumwe, ni urw'ubudaheranwa muri context twumvise mu gihugu no hanze yacyo, hanyuma buri wese aho aherereye atange umusanzu we wo kubaka u Rwanda twese dufatanije. Murakoze cyane.